Mu gihugu cy'imisozi igihumbi, aho amateka atari amagambo gusa ahubwo ari ubuzima, habayeho umugabo witwaga izina ryumvikanaga nk'inkuba, Rukara rwa Bishingwe. Yari umuntu, ariko inkuru yiba umugani. Yari indwanyi, ariko izina rye riba ikimenyetso cy'ubwigenge. Yari umunyamuryango w'Abarashi, ariko amateka amuhindura intwari y'u Rwanda. Iyi ni inkuru y'umugabo wahisemo guhagarara ku kuri kwe, akemera ingaruka zabyo. Inkuru y'ubutwari, guhangana n'ubukoloni n'umurage ukiriho kugeza uyu munsi. Njye ndi Shema Sangwa Prise, ni njye mugiye kubana muri iki kiganiro. Mbahaye ikaze. Rukara yavukiye mu gace ka Gahunga, mu karere ka Burera ko mu majyaruguru y'u Rwanda. Yari uwo mu muryango w'Abarashi, abantu bari bazwiho ubuhanga bwo kurasa imyambi, kuba intwari no kurinda igihugu. Abarashi bari bafite umwanya ukomeye mu butegetsi bwa cyami. Ntibari abarwanyi gusa, bari bafite inshingano zo kurinda umwami no gucunga umutekano. Rukara yakuriye muri uwo muco w'ubutwari kuva akiri muto, atozwa kurasa umwambi, guhangana n'abanzi no kurinda icyubahiro cy'umuryango. Yari umuntu uvugwaho ubushishozi, kutagira ubwoba no kudapfa kwemera akarengane. Mu gihe cye, u Rwanda rwari ruyobowe n'umwami Yuhi wa gatanu Musinga. Icyo gihe nibwo Abadage n'Ababirigi batangiye kwinjira mu Rwanda. Icyo gihe cyari icy'impinduka zikomeye. Abazungu bazanye imiyoborere mishya, batangira kugena ubutaka, bashaka kugenzura ubutegetsi n'ingabo. Gusa Rukara rwa Bishingwe ntiyigeze yishimira uburyo abanyamahanga batangiye kwitwara ku butaka bw'Abanyarwanda. Yabonaga ko ari igitugu. Inkuru izwi cyane kuri Rukara ni iy'uko yishe umuzungu wari uhagarariye ubutegetsi bw'abakoloni, bakunze kuvuga ko yitwaga Rups cyangwa se Rupiyasi. Amateka avuga mu buryo butandukanye iyo nkuru, ariko ahurira ku ngingo zimwe na zimwe, nk'ivuga ko bapfuye amakimbirane ajyanye n'ubutaka n'ububasha. Andi mateka akavuga ko uwo muzungu yashinjwaga gusuzugura no kwambura abaturage ubutaka. Andi mateka yo avuga ko Rukara yahagurukiye icyo yabonaga nk'akarengane. Mu gikorwa cyaje guhindura amateka ye, Rukara yishe uwo muzungu. Icyo gikorwa cyahise gihinduka ikimenyetso cy'ubwigomeke, ikimenyetso cy'ubutwari, ariko kandi kiba intandaro y'ingaruka zikomeye. Nyuma y'icyo gikorwa, ubutegetsi bw'abakoloni bwatangiye kumuhiga. Rukara ntiyari umuntu woroshye gufatwa, yari azwiho ubuhanga n'ubushishozi. Gusa amaherezo yarafashwe. Amateka amwe avuga ko yabanje kugerageza kwihisha, andi avuga ko yafashwe akagezwa imbere y'ubuyobozi, ndetse nyuma agakatirwa igihano cy'urupfu. Yishwe mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20, ariko urupfu rwe ntirwazimije izina rye. Mu mateka, abantu bamuvugaho mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere bamuvugaho ni uko yari intwari, kuba yarahagurukiye akarengane, agaharanira icyubahiro cy'Abanyarwanda, ndetse akanga gusuzugurwa. Ubundi buryo bwa kabiri bamuvugaho, bamuvuga nk'umuntu wakoze icyaha, yishe umuntu, yabangamiye ubutegetsi bwari buriho. Ariko mu muco nyarwanda, Rukara akunze kwibukwa nk'icyitegererezo cy'umuntu wanga akarengane. Uyu munsi izina rya Rukara riracyavugwa mu biganiro by'amateka, riravugwa mu itorero n'imbyino gakondo, riravugwa mu biganiro ku bwigenge n'ubutwari, riravugwa. Abakomoka mu muryango we bakomeje gusigasira amateka ye. Hari n'abasaba ko ahantu yarwaniye hahinduka urwibutso, amateka ye akandikwa byimbitse mu bitabo by'amashuri. Inkuru ya Rukara itwigisha iki? Inkuru ya Rukara itwigisha ko kurwanya akarengane bigira igiciro, ko amateka y'intwari ashobora kutumvikanwaho, kandi ko ubwigenge butangirira ku muntu ku giti cye. Ni isomo ry'uko umuntu umwe ashobora guhagurukira ibyo yemera nubwo isi yose yamurwanya. Rukara rwa Bishingwe ntiyari umwami, ntiyari umunyapolitiki, ntiyari umunyamategeko. Yari umugabo wizeraga ko igihugu cye kidakwiye gusuzugurwa. Yarishwe, ariko ntiyazimye. Yaracecetse, ariko izina rye rikomeza kuvuga. Yaragiye, ariko amateka aramugumana. Mu gihe u Rwanda rukomeza kwiyubaka no kwibuka amateka yarwo, Rukara adusigira ikibazo: ese twe iyo duhuye n'akarengane duhagarara dute? Amateka si ayo gusoma gusa, ni ayo kwigiraho. Njye yari Shema Sangwa Prise, mwakoze kubana nanjye.